gahi nagara kanyaba kagugugu nangimani kukamanuka daturamye gahi nagara kanyaba karakunyuka gakunozu gahi ndukuruzingo niko so bamugabo wewe mu Rwanda mbwira uraririmba genocide urayizi ese mu magambo mu by'ukuri Damage yavuze ni ikihe kibazo Damage mu by'ukuri yari yakoze yasabye ibyo kurya yabwiraga tutagera mu gihugu ibyo nta na hamwe bihura na genocide kandi yavuze ko abene wabo bacuruza ku mihanda nacyo wabihakana urahakana ko jyewe umugabo wanjye bwite atarara mutamwanditse ara ku muhanda urahakana ko umuryango wanjye utanditse ara ku muhanda wanjye na genocide ushobora guhakana ko abantu banjye bapfuye muri genocide ntigerageze nimbahamba n'ubugiye ntarahashyingura ntabwo mukirwa mu bacu uzara kubona ngo abazungu bazabare basaba amafaranga abazungu babahaye y'imiryango yacu nigeze byiza mudusangizaho mvuga buti rwose namwe rwose ni mukomere mudufate mu mugongo tubute ni mukomere rwose namwe rwose dore icyo twaboye abazungu batuzaniye rwose namwe abacika cumu namwe ni muryaho yavuze ko no ku mashuri munagendayo nta byo kurya ntaki akagenda kuko konyine ntagire n'icyo ubwo se bihingu yaravuye by'ubwanjye navuye mu Bugande ngenda mu Rwanda nabonaga abandi bagenda bakagaruka ntabwo rese nanjye kuna cyane mfite mu Rwanda nanjye kanjye mbora njye gushaka yendi cyo kuri nabwiye ko umwana wanjye yaramaze gutera amashuri makuru njye nyine ngo mushyire mu ishuri nyine rikuru yaramaze kurangiza mu gutera mu mwaka wa karindwi agiye kujya muri university amahariya mu Bugande nako muri secondaire nageze i Rwanda nagezeyo wingo ashobora kuba bwazi kutazi rwanda tutagize i Rwanda njye nagiye mvuga nti sinange kuri umucikacumu disi werekananye nanjye mfate inzira nanjye wa mugani umwana agira ngo waratsinze ntabwo agira se kuko umwana wanjye n'umucikacumu mu by'ukuri ndavuga rero ko ngendeye mu Rwanda dufite isambu dufiteyo urutoki ndetse no kuri banki hariyo amafaranga isi yasize reka rero ujye mu gihugu njye gushaka ko dufata umwana agere nzi mufashe agahano akomeze kwiga ariko nageze mu gihugu hariya iwacu Kigali wera ngeze mu gihugu cy'u Rwanda nakigere naciye aho bita niba ari ku mpaka niba ari kagitumba ngezeyo nanubwo nari nahaze njyewe ndafashe kugenda bakarengera bavuga ati batumwaga kugera mu gihugu batari bawufunga umupaka ngezeyo nyine nca mu miryango nasanzwe nzi mu baturanyi bacu nuko ntiwaracumbitse aho ngaho ndagenda ariko ngira ngo nongere kwerekana n'abana bababone tugerageje nagenye n'abana banjye bose kandi barababonye babahakane ko ntabagereze abana babiri kugira ngo bajye kureba iwabo babihakane ndagenda ikosa ryarasize ngo nagiye gusa ngo mfite inda ya gatatu kago yarafukaranye rapakaye mfite umwana umwe ndamezi 10 ndapakaye mfite inda y'umwana munamezi 7 munda wenyine namubyariye mu ntambara birumvikana ndahunga kumugana nawe namushuje afite imyaka 14 rero njya kujyamo nyine aho tubanza kubyara barampishahisha nyine kunsura mu Rwanda uwo mwana mufite nako nyine njya mu batutsi wacu batutsi aba batutsi aba ngaba izi ndegera zingizi mukarera umwaka ndagenda ngezeyo rero umukobwa umwe asigara inyuma bambwiye ngo mpaka bose ngene baga ibyo narabikoze maze kujya kubazana wenyine baduhanaga badusanga nyine iwacu harimo abantu bahita bahunze n'ugenda nyine twarahunze bo basubira mu gihugu nsanga nibo bari mu isambu yanjye iyo ntago iyanjye ariko nsanga nyine biracu nyine batahutse nyine baratahutse 59 bashaka ndetse no kuntera hejuru ngo ntago ndi uwaho
ariko byarangiye abaturage abahutu gera bakora cyane baravuga bati rekata ati madamu waje ahangaha amaze kwimuka mu yinguru kandi niwe washyize ahinzura urutoki urutoki nako niwe washyize aruhingishije none turamwirukana kugira ngo turamuzi n'uwa hano barabimwemeza nuko nyine bageza ngo kwa gitifu urashaka ku bintu bisobanura kwereka banyereza ngo bari kwa gitifu bari kwa mudugudu bari kuvuga ko sinzi banyereza iyo ngiyo yose ngo ngene nyine ngo bakunda bampisamba yewe rero amaze kwibona nonye dutera nyine noneho abaturage bati kubati turamuzi kose ni uwa hangaha ni wasize ahinzara ni inzu ya shengo ni wasize ayubatse urutoki rwasize aruhinze ni we nyirurwo hano ni aguhingu yaje nyuma tugana ngo turamuzi abo ngabo ni abahutu dufite amakundira ndetse ntabwo bajye baryimena nuko noneho rero birangiye banyuhereza ku bari kwa midugudu bari kwa gitifu barahano ko nabyibuka kuko ntabwo namaze igihe kirekire kanyere nangire ku ntego nageze kuri banki ashaka gusubiza rwose umugabo agerageza amagi nageze nyine nagiye muri arandesoma njya gushakamo amafaranga yacu twakoreye imbere y'intambara amafaranga kandi yari kuri banki yari menshi cyane icyo uwo arandesoma yakoze we yarakuko yazamuye yaratuzamuye twese aratubona nk'umuryango ariko arakubye n'umugabo nambwa amazina y'umugabo wanjye arayibona none ahita amukoraho gutya arazamura kuri kompiyuta aravuga ati ni uyu nguyu ati dushaka iki ndashaka amafaranga rwose kujya gufasha umwana kujya kwiga iyo ugiye gufasha kwiga n'umwana we uzi ukuntu yashubije yarashubije ngo umaze imyaka myinshi hanze ngo 14 ngo none ntabwo amafaranga ngo ushobora kuyabona ibaza amafaranga umuntu akora kuri konti kandi tuzi neza ko mu gihugu habaga amafaranga ayo mafaranga bashyiraga kuri za arandisoma yari amafaranga yo afasha abantu bagize impanuka cyangwa senda bapfuye kujya nyine mu bwiteganyirize bw'abakozi mu by'ukuri ariko amafaranga barangwa ngo maze imyaka 14 none ngo leta yarayishubije ndavuga ni oke noneho njya kuri banki yanjye twabitaga amafaranga nabo ni uko banshubije aya ni amabandi ibi bijura bino bibandi bino nuko ndongera nyine ndavuga ndi arambwiye ati shati utajya kuzanira marere yawe ati bano baraguhitana ati ivuga ko atarifite wari ufite uko ubayeho mu buganda ati subirirayo nuko nyine nabigenje ariko sinapfuye kugenda gusa nagiye no kujya muri za farigi iyo ngiye bavuga bari bari farigi bari kuko kisimbizi ndamara nanjye kujya muri farigi rero ngo bagwa amabati nuko nagiye babeshya ko ntacyo nyine ntawutse burundu wenda bagombye ko barananyije ngo ngiye ntibuze ivuze ijyanye ntabwo guceceka navuze mu rwanda kuko nyine ngo ngiye muri farije ndagiye nabonaga ngo bagiye gukora amanama noneho ariko umuntu wanga ati rero ati ukaba ufite aho uvuka subira iwanyu hanyuma ugende ategere amagapapuro ategende ntagahunganye noneho ngiye ntagashyize ariko bakamenda kukwandikire kuko nyine yari hanze twabanye mu gihugu arabizi ni umututsi kazi nawe w'impfakazi nkange wari impfakazi nkange gihe atuye kajyane iwanyu ugende ujye iwanyu aho uvuka ugende bagushakire amabati ariko njye umutima wanjye navuga ko nari maze kusogongera ko bashobora kumvitana nari maze kwikandagira ko bashobora kumvitana aho ngaho kuko ari abitanye nyine bakarusha no mubwana wanjye hasi mu gihe no mu bugande we nongera umusubizo nuko agapapuro akanyarwanda ati ugende rero bagushakire amabati maze ugende wubake iwanyu ubikorereyo ati rero nama nakugira yaragenda abikora koko ubwo se ngeze iwacu ngo mu murenge agende mu murenge agende mu bugande simbizi ngeze iwacu ngo zirakize barambwiye ngo nivuga ko banarirutse nagiye n'amaguru amaguru arashya ngo njya gushaka mbari umuntu mbagiye kuri ibiti mpamvu rimwe na rimwe aragenda mbara narabyibagiwe kubera nanga bikanaha n'umwaka iyo mbivuze nuko ndagenda nyine ngo ndakora mugeze iwe
ariko abahutu nabo nyabutekereza mu nyabage fitiye kuko nabo nibaza kabaguye mu mashyamba ya Kongo batigeze babashyingura ariko abaguye mu Rwanda abo twarababonye twebwe twarababonye mu by'ukuri noneho se mbwira no umwana wapfushije se muri Kongo undi akamupfushije na Tanzania undi akaguye mu mashyamba noneho ngo ngo bapfuye jenoside ariyo ufasha abana babiri batandukanye umuhutu n'umututsi umututsi we uwe yaguye mu Rwanda turabizi 94 cyangwa se muri 90 gutyo 90 aho yenda apfaga abantu bo muri bya byubarana ariko muri jenoside uza gucuruza hanga nabwo nta guhabize gwamo n'abahutu turabizi so now none ukazu ukazu ugacuruza gusa umwana w'umwana umwe ngakariwo ngo uzajya gufashwa gusa none ngo undi we ngaze kujya kumuririra mu ruhande kana we yarapfushije se muri Congo ubwo koko tukiri mubona koko kizaza ki tada no kamaro mu Rwanda mu by'ukuri bose barapfushije kandi bose bari abana bose bari mu gihugu kimwe kuki mudasa mubangura mu by'ukuri bari abana rero kubavangura kwanyu nizo ngorane zanyu bitinde bitebuke bizariduka mwubatse nabi ako subintu mwari mwaragiye mwakagira Imana mwumwize mwiga ntamuze ni muco w'abanyarwanda ntabwo muzi mwebwe niba iwacu twafashaga umututsi wacu twadagwa mbere y'intambara zanyu z'abaheza nguni banyu baturutse mu Buganda mbere y'iyo ntambara iyo mutu yapfushaga iwacu cyangwa se akarwaza umuntu bose bajyaga guheka ngo bari kumwe baza bose bagasangira kimwe iyo babaga bapfushije umuntu bose bajyaga guhamba kimwe bakongera bagasangira ku muheha umwe bakaganira rwose bakabana gutandukanya gusa abantu bameze gutyo kubera mwaciye mukamara ariko sinzi ko wenda muzava n'uwo muco baraziranye rega burya ntabwo ushobora gutandukanya umunyarwanda n'uw'abana w'umuhutu n'umututsi mu Rwanda ntabwo byashoboka icyo gihe rero ibyo mwakoze ejo muzabi ejo bizabaniga murakoze Kakugugu nang imani ku kamanuka da curamnya.